Abubaha Imana bashize mw'isi bose bacira igico kuvusha amaraso. Nabakuye mu buretwa mwanakiye ndabumva ngo mbageze aho mushaka mwiyahura mu byaha. Nzarimbura imidugudu y'igihugu n'ibihome byawe byose nzabyubika. Abubaha Imana bashize mw'isi bose bacira igico kuvusha amaraso. Nabakuye mu buretwa mwanakiye ndabumva ngo mbageze aho mushaka mwiyahura mu byaha. Nzarimbura imidugudu y'igihugu n'ibihome byawe byose nzabyubika. Nonkeje abana ndabarera ariko baranga barangomera. Nonkeje abana ndabarera ariko baranga barangomera. Igihano cyageze kuri Yerusalemu cyagaragazaga ibizaba mu minsi imperuka. Inzara yarabateye babura ibyo kurya, abasore b'imigenda baryaga impuzu inkweto. Ababyeyi baryaga abana babo bishe, abasaza bambukaga ibyo kurya mu kanwa. Igihano cyageze kuri Yerusalemu cyagaragazaga ibizaba mu minsi imperuka. Inzara yarabateye babura ibyo kurya, abasore b'imigenda baryaga impuzu inkweto. Ababyeyi baryaga abana babo bishe, abasaza bambukaga ibyo kurya mu kanwa. Nonkeje abana ndabarera ariko baranga barangomera. Nonkeje abana ndabarera ariko baranga barangomera. Igihe kiregereje ubwo kw'isi hazabaho umubabaro udashobora kugabanuka. Abakomeye bo mw'isi bafite ubwoba bwinshi, umutunzi n'umukorera nabo ntibakiryama. Umwuka w'Imana aragenda kurwa mw'isi, ubutumwa n'ubu ngaho mwese mwitegure. Igihe kiregereje ubwo kw'isi hazabaho umubabaro udashobora kugabanuka. Abakomeye bo mw'isi bafite ubwoba bwinshi, umutunzi n'umukorera nabo ntibakiryama. Umwuka w'Imana aragenda kurwa mw'isi, ubutumwa n'ubu ngaho mwese mwitegure. Nonkeje abana ndabarera ariko baranga barangomera. Nonkeje abana ndabarera ariko baranga barangomera.